Ahani Kuburezi Official TV. Ahani Kuburezi Official TV. Subscribe maze ibiganiro bizubibo. Tekereza umwana w'imyaka 13 uva mu rugo nk'ibisanzwe hakavuga ko agiye kureba ifarashi ye, hanyuma ntazongere kuboneka ukundi. Imyaka igahita, imyaka 5, 10, 20, ikarinda ubwo izagera kuri 30. Ababyeyi bagakomeza kubaho mu gahinda bibaza niba umwana wabo akiriho cyangwa yarapfuye. Leta igakora iperereza, sosiyete igahungabana, bikazageraho igatuza, abantu bagatangira kubyibagirwa. Ariko nyuma y'imyaka 32 yose hakaza amakuru atangaje. Uwo mwana yabonetse ari muzima ndetse yaranakuze, yewe bitanga ikinyuranyo nuko yabuze hangana. Ni inkuru isa n'igitangaza, ni inkuru ibabaza igatera kwibaza byinshi, ni inkuru iduha amasomo akomeye ku muryango, ku bana no ku buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi tugiye kubagezaho documentaire yuzuye y'inkuru ya Christine Marie Plante, umukobwa waburiwe irengero mu gihe cy'imyaka 32 yose akaza kongera kuboneka ari muzima. Tariki ya 15 Gicurasi mu 1994 ni umunsi wari umeze nk'indi yose ku muryango wa Christine. Yari umukobwa w'imyaka 13 utuye muri Arizona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nk'abandi bana bose yari afite ubuzima busanzwe, ishuri, inshuti n'ibikorwa bye bya buri munsi. Umunsi umwe Christine yabwiye abantu ko hagiye mu kiraro cy'amatungo kureba ifarashi ye. Nta kintu na kimwe cyari gitangaje kuri uwo mwanzuro. Ubundi yagiye n'amaguru, ariko abantu bakomeje kwibaza, ese yagezeyo cyangwa ntiyahageze? Icyo tuzi ni kimwe gusa, nibwo bwa nyuma yabonetse. Ntihigeze haboneka ubutumwa yasize, ntihigeze haboneka ibimenyetso by'uko yafashwe, ntihigeze haboneka uwongera kumubona. Umwana yarabuze burundu. Nyuma yo kubura kwe hatangiye ibibazo byinshi. Ese hari uwamushimuse? Ese yarahunze? Ese hari ikintu cyamubayeho mu nzira? Polisi yatangiye iperereza rikomeye. Abaturage basabwe gutanga amakuru. Ababyeyi be babayeho mu gahinda gakomeye. Buri munsi wazaga ari umunsi mubi kuruta iyindi yose. Buri joro baryamaga bibaza, ese umwana wacu haracyariho? Mu myaka yakurikiyeho ibiro bya sherifu byasohoye amatangazo menshi bigaragaza uko Christine yasaga. Amaso y'ubururu, imisatsi yirabura, yari yambaye umupira w'umweru n'ikanzu y'amabara. Ariko uko imyaka yagendaga ishira, icyizere cyaragabanukaga. Abantu batangira kuvuga bati, birashoboka ko uyu mwana atakiriho. Imyaka 10 irashira, 20 irashira, Christine ataraboneka. Iperereza ryarahagaze buhoro buhoro. Dosiye ze zashyizwe mu bubiko, isi iramwibagirwa. Ariko hari abatigeze bamwibagirwa, ababyeyi be, abashinzwe iperereza n'abantu bake bagumye bafite icyizere. Niho ikibazo gikomeye kigaragara. Ese bishoboka bite ko umuntu abura imyaka irenga 30 nta n'umwe uramenya irengero rye? Ese ni ikibazo cy'umutekano? Ese ni ikibazo cy'imiryango? Ese ni ikibazo cya sosiyete muri rusange? Mu myaka ya vuba isi yarahindutse cyane, ikoranabuhanga ryateye imbere, DNA, uburyo bushya bw'iperereza, gusuzuma dosiye za kera. Abashinzwe iperereza basubiye kuri dosiye ya Christine, ntibigeze bareka kuyitekerezaho burundu. Batangiye bongera kuyisuzuma bashaka amakuru mashya. Bagenda bakusanya uduce duto duto tw'amakuru, maze amaherezo haboneka ikimenyetso cy'ingenzi. Ku wa gatatu nyuma y'imyaka 32 yose, polisi yatangaje inkuru itari yitezwe na benshi.
Christine Marie Plante yabonetse ari muzima. Ni inkuru yatunguye isi yose. Umwana wari waraburiwe irengero imyaka myinshi yari akiriho. Nubwo ibisobanuro byinshi ku buzima bwe bitatangajwe, polisi yavuze ko yabonetse kubera ikoranabuhanga rigezweho, iperereza ryimbitse n'amakuru mashya. Nubwo ari inkuru nziza ituma twibaza byinshi, ni hehe yari ari imyaka yose? Kuki atigeze ashakwa akaboneka mbere? Ni iki cyatumye abura gutyo? Kandi ikibazo gikomeye kurushaho, ese sosiyete yacu irinda abana bihagije? Isomo rya none uburezi Official TV itanga niri. Iyi nkuru ni inkuru y'impamo yabayeho, tukaba twarayibashakiye nk'imfashanyigisho kugira ngo ifashe sosiyete muri rusange. Ubuyobozi, ababyeyi, abana barigiramo byinshi, iradusigira amasomo akomeye cyane. Ku babyeyi, mujye mumenya aho abana banyu bari buri gihe, mujye mubegera, mubaganirize, mwubake umubano udatuma batinya kubabwira ukuri. Naho ku bana, mujye mubwira ababyeyi banyu aho mugiye, ntimukajye mugenda mutabamenyesheje. Kandi nimugira ikibazo mujye muhita mubasaba ubufasha. Kubera iki? Kubera ko ubuzima bw'umwana bushobora guhinduka mu kanya gato cyane. Kuburirwa irengero si inkuru y'ahandi gusa, ni ikibazo gishobora kubaho ku buzima bw'umwana aho ariho hose. Ariko iyo hari ubufatanye bw'umuryango, gukurikirana buri cyose bwangu, ubwitonzi no kudahuzagurika, bishobora gutuma ubuzima bw'abana burindwa neza. Christine yabonetse nyuma y'imyaka 32, ariko si buri wese uburirwa irengero uboneka. Iyi si inkuru yo gutangaza gusa, ni isomo rikomeye kuri buri wese. Kurinda abana si inshingano z'umubyeyi gusa, ni inshingano ya buri wese muri sosiyete. Nshuti bakunzi bacu rero, tunezezwa cyane nuko mudukurikira. Ni umusanzu ukomeye cyane muba muduteye. Abadukurikiye bwa mbere, mwibuke kuduha subscribe, niyo nkunga twifuza. Muduhe ibitekerezo ahagenewe comments. Niba unyuzwe n'inyigisho ziri muri iyi documentaire, yisangiza abandi kugira ngo utabyihererana. Burya mu buzima nta kwiheba. Nubwo ababyeyi ba Christine nyuma yo kumushakisha igihe kirekire yaje kuboneka, ariko yabonetse bararambiwe. Mu by'ukuri bari baratangiye gucika intege, ariko ubuzima bwarabatunguye bubagarurira umwana wabo. Ibyari agahinda bihinduka ibitangaza. Namwe rero muremeshe abo muzi bamaze kwiheba, mubabwire ko icyizere kigihari. Muri iyi si ya none, ibihugu byinshi biri mu ntambara ku mpamvu zitandukanye. Abana bakomeza kuburana n'ababyeyi babo. Imiryango myinshi iri mu kibazo cy'agahinda n'agahirahiro gasa neza n'umuryango wa Christine. Rero birashoboka ko hakiri amahirwe yo kuzongera kubona abantu babo babuze. Naha rero amasomo yacu tuyasubikiye, tuzahure ubutaha. Ariko kandi mwari kumwe na Fidèle de Jésus. Turabakunda cyane. Ciao ciao.